Muri gutekereza ko bashobora kubagabaho igitero se mu gihe hari imyanzuro ivuga ko turabyiteguye twebwe twubahiriza iby'amahanga yadusabye ariko ngo barimo kwikusanya kuza kudutera ntabwo dusubira inyuma turabivuna murongera mwubura intwaro kandi mwe n'umwara zikize hasi none barazutera tumanika amaboko none ni gute turi bwizere ko atari mwe mwabatatse niba mutasubira inyuma ngo mutange umugabo muvuge muti dore batwatatse twe dusubira inyuma ariko iryo subira inyuma ry'umpata ndasubira inyuma nge hehe bwana munyamakuru ndasubira inyuma njye ibyo byemezo bya kubyo bihugu ibyo birimo birimo bishoboka twarabyubahirije ibidashoboka ni ukwiyahura turajya muri sabyenye nyo twabaye ingagi twabaye imbogo se kwari ishyamba ry'ingagi n'imbogo n'impende n'inzovu ni ishyamba rya kaniziyo na makenga iyo habaye ibiganiro murabibona murabizi mu gacece uru ruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi uteye kurivuga ngo Captain Ibrahim Traore ukuriye agatsiko ka gisirikare tariki ya 23 z'ukwezi kwa 11 nibwo mu biganiro byabereye i Rwanda mu gihugu cya Angola hafatiwe umwanzuro usaba umutwe wa M23 kuva mu bice wigaruriye ugasubira mu birindiro byawo muri Sabyinyo ku ruhande rwa Congo harimo kandi gusubira inyuma aho bavuye akagenzurwa n'ingabo za leta ya Congo ingabo z'akarere urwego ngenzuzi rufatanyije n'ingabo za MONUSCO kugeza ubu umutwe wa M23 uvuga ko wamaze gushyira intwaro hasi ariko ngo ukaba ufite impungenge yuko ushobora kugabwaho ibitero na FDLR nk'uko bikubiye mu kiganiro tumaze kugirana n'umuvugizi wungirije wa M23 ushinzwe ibikorwa bya politiki Canisius Munyarugero Canisius mwiriwe neza amahoro namwe yego ni amahoro ubu tuvugana muherereye he turi mu birindiro byacu bisanzwe ahagana he aka kanya we tuvugana ahangaha tuvugana kano kanya turi mu gihe muri Rucuru hanyuma M23 mwamaze guhagarika imirwano cyangwa muracyarwana kuva itangazo ry'abakuru b'ibihugu bashyizeho umukono i Rwanda bwateye ko kudushyira mu bikorwa ibyo basabye notama gushyira guhagarika imirwano CCRF uruhande muri muhanganye rwa guverinoma FRDC nabo bashyize hasi intwaro babaye bahagaritse ubu tuvugana ndagira ngo mu kanya ndakohereza amashusho ya FDLR zirimo zikusanya zizamuka ziva mu bice bya Walikare na Masisi y'epfo y'iburengerazuba nuvuga ngo Masisi y'iburengerazuba Masisi y'amajyepfo aho izo nterahamwe zose zari ziri zose zazamutse zirimo ziza turategereje mwabwiwe n'iki ko zirimo zirayikusanya ngiye kukohereza amashusho yazo muri gutekereza ko bashobora kubagabaho igitero se mu gihe hari imyanzuro ivuga ko turabyiteguye twebwe twubahiriza iby'amahanga yadusabye ariko ngo barimo kwikusanya kuza kudutera ntabwo dusubira inyuma turabivuna ni ukuvuga ngo mwebwe birumvikana ko mwubahirije icyemezo cy'abakuru b'ibihugu cy'i Rwanda ariko bo ibimenyetso mufite birerekana ko batarimo baracyubahiriza birerekana rwose biragaragara kuko naho banyura se baranyura mu giturage baranyura abantu bari baduha amakuru atandukanye barazimo barazamuka rwose turabareba kandi n'amafoto yabo bageze arahari bafatanyije na FRDC cyangwa n'ingabo za East Africa bari bonyine cyangwa bari bonyine icyo gice nkubwira cyazamutsemo n'interahamwe zonyine yego none mwe murateganya iki rero turabategereje rwose nibaza turabivuna murongera mwubura intwaro kandi mwe n'umwara zikize hasi none barazutera tumanika amaboko kumanuka mare kuko ntibirimo kwirukanka ntibirimo gusa byo nibaza turabivuna ahubwo numvaga wenda mwagasubiye inyuma mugatanga abagabo muti dore ntabwo bari kubahiriza wenda ibyo mwasabye ntawe utanga umugabo asubiza umugongo inyuma mugabo munyarwanda munyamakuru utanga umugabo usatira urugamba ntabwo utanga umugabo usubira inyuma cyane none ko babasabye no gusubira inyuma se mukavaho ngaho mukajya Sabyinyo hariya sarambwe ubwo mukaba mwarahagumye uretse kurambika intwaro gusaba urumva mwarabubahirije ibikubiye muri ratangazo byose mubikuye mu itangazo rwana munyamakuru hari ibishoboka n'ibidashoboka ibishoboka ni ukubahiriza tugahagarika imirwano icyo iryo rihame ridakuka ariko si ubundi wowe wakwera ngo usubire inyuma usubize umugongo uri bugwa mu kivo wakwemera kugwa mu kiyaga ukireba none ni gute turi bwizere ko atari mwe mwabatatse niba mutasubiye inyuma ngo mutange umugabo muvuge muti dore batwatatse twe dusubira inyuma
uretse gutanga umugabo n'abagore n'abana barabibona izo FDLRs zizamutse abagore bazireba n'abana n'abasore n'inkumi ntabwo uretse gutanga umugabo ubwo turatanga abagabo n'abagore ariko ibyo ntabwo ari ibimenyetso kuvuga ngo bazamutse ngo abana bababonye n'abagore bababonye ikimenyetso kindi washaka cyari kinini hari ingabo zibishinzwe za East African Community mushobora kubwira muti dore twe twasubiye inyuma badusatiri ubundi kubwira nabo baranyumva reka kandi nabandi bababwiye nibindi barabi nabo barabyirebera pe izo ngabo zamaze kubimenyeza za East Africa none se tumenye n'iziri muri Congo nibwire ko nabo mu nshingano zabazanye bazanwe se no kwicara gusaba karebera cyangwa bazanwe no gukora akazi kabashinzwe mpamya ndashyika nuko tubareba ko nabo babareba ariko kugeza ubu nta kimenyetso cy'uko babimenye cyangwa babizi ariko musubiye inyuma mwavuga muti dore nyaboneka tubereke ariko iyo subiye inyuma ry'umpata ndasubiye inyuma ngehehe bwana munyamakuru ndasubiye inyuma njye kugira ngo unagaragaze oya ukita wangatira najya kugira ngo subiye inyuma ndajya hehe umuntu ajwa bakajya wabandi nukwegera inyuma wenda gato yahuri ukavuga uti dore ba bantu bansatiye mbese kuki utambwira tugegera imbere ubwo ntinegera inyuma ndasubiye urumva kwegera inyuma byaba ari no kubahiriza nabi ukubiye muri ya myanzuro y'i Rwanda nyine muri ya myanzuro y'i Rwanda twabonye igishoboka kandi kizima kigaragaza ko tunubashye nuko twahagaritse imirwano nkuko babisabaga ariko ubwo twahagaritse imirwano nabo ntibakora ibyo bashinzwe gukora none Canisius ibyo gusubira inyuma se ntabwo muzasubira inyuma gusubira inyuma ntibirimo ariko wavuze ko mwubaha ibyemezo by'abakuru b'ihugu kandi icyo kirimo cyo gusubira inyuma ibyo byemezo by'abakuru b'ihugu ibyo byirimo birimo bishoboka twarabyubahirije ibidashoboka no kwiyahura ubusa umuntu yiyahura reba hanyuma sabye nyose nabaye ingagi turajya muri sabye nyose twabaye ingagi twabaye imbogo se kwari ishyamba ry'ingagi n'imbogo n'impende n'inzovu ni ishyamba rya Kanizo na Makenga none rucuringa niki se ku buryo mutasubira inyuma wenda nimutagiye muri iyo sabyinyo n'ibyingagi ni rucuruko yacu ni yande bwana munyamakuru nimwagabanyaho gato se wenda turakagabanya iki se ko ari wacu abavutse gasayi twabasanzeyo abavutse kwateri twabasanzeyo abavutse bandundu twabasanzeyo navugaga gusubira wacu kwibuka kugataka kabaso gukuruza gukuruza navugaga gusubira inyuma byo gutanga umugabo gusapana kuhava wabyo gutanga umugabo dusubira inyuma tujye hehe ko tutagiye wabo muri kasayi tukatutaragiye wabo muri katanga tukatutaragiye neba turi wabo natwe duturi wacu duhurira muri guverinoma santrale none ibiganiro by'i Nairobi ntabwo mwatumiwe n'iby'i Rwanda ntimwatumiwe muri kubyakira mute kuba mutari gutumirwa muri ibi biganiro kandi ari mwebwe murebwa n'ikibazo na FRDC twabyakiriye dutyo ubwana munyamakuru gutyo gutyo turacyategereje n'undi ubwo niba dutumira tuzabitaba niba tadutumira kandi ngo azakora ibyo bumva batekereza Koko twumvise Perezida Tshisekedi yongera kubita abateroriste ko ataganira n'abateroriste amaherezo nawe ibyavuga n'akabyerekeza ubwo afite uko abyerekeza n'uko abyumva biramureba rwose cyane Canisius muramutse mutumiwe mu biganiro ubundi ni iki mwashyira ku meza icyo twashyira ku meza tuzakivuga twagezeyo bwana munyamakuru none ko bavugaga ngo bari kubumva uri kubumva yifuje no kubatumira se cyangwa agira ngo abatumire yabatumira atazi cyangwa nabatumire ubwo nadutumira nadutumira zatwumva hanyuma wenda turimo tugana ku musozo mwebwe nka Juventus kugeza ubu biriya byemezo byose muzabyubahiriza uko biri cyangwa ari byo mutazubahiriza ibyo bishoboka twarabyubahirije ibidashoboka ni nk'ibyo byo kwiyahura Hawiya urabona. Canisius murakoze cyane. Mu biganiro by'ejo bya Nairobi nabwo hongiye gufatwa ibyemezo birimo no gusaba imitwe yitwaje intwari barizwa mu burasirazuba bwa Congo kugana inzira y'ibiganiro. Hanzuwe kandi ko hakenewe mu buryo bwihuse gucyura imitwe yose yo mu bihugu by'amahanga ibarizwa muri Congo. Kugeza ubu M23 ivuga ko ibyo kure kuduce yafashe bitarimo kandi kavuga ko yiteguye kurwana igihe cyose yagabwaho igitero. Murabibona murabizi mu gacece ururware rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi tekuye ivuga ngo Captain Ibrahim Traore ukuriye gatsiko ka gisirikare